ariko iga byumbe no kuri byarambabaje birenze no kumbabaza natekereje ibintu byinshi abana se ige bite ige yasaze ige ni giki yabaye ndabane se ko twari tumaze iminsi tuvugana nziko nta kibazo gikomeye afite cyo gutuma yidroga kuryo agira kuri rwego ngo abe yaje imbere ya kamera yasinze bite ndabumwanye zona navuga ko hariya numvaga ko kunyuti bikwishye ndavuga ati ko kwa kundi umuntu abaye gusettinga ntabwo nari nzi ko ari kubifata none den nari ari kubifatira no kuri telefone ko babonye ikiganiro ko twagikoze ntabwo byagaragaraga ku ruhande numvaga inyuti nyinshi kuko n'izuba n'iki murabona ko tekaniza kuko nimo nari ndi no kurya noneho urumva byararangiye kubona ikindi kintu nakora ariko nyuma y'ukwezi nibwo nzumva mbohose nkumva ndamubabariye kuko umva yega turaziranye ejo nshobora kukubona wasubiriye ugasanga nanjye mbigendeye moya ababyumva byose ngiye n'inyuma y'ukwezi nabanje kubona ige ukuntu yitwara ari akantu navuze ngo kubwa indayo yakuraniye ngo ujye umwaho gakeya ni ukuri kirariri cya gikomeye ibaze kunanirwa n'inda kandi tugomba gutegeka imibiri yacu ni ikibazo indi kunaniye n'amaso ashobora kukunanira n'ibindi biri bikakunanira ugasanga ukoze amahano cyo nababwira cya mbere ni ukose mbabazi kandi mbunda cyabase mbabazi kuva na mbere kuva biriya bintu byaba no kwica rero ahubwo mfite bwo gusenga ndabizi imana dusenga twaba dusenga Nyese kugiye muri telefone kandi tujye. Oya. Ega mbega wari ndi kumwe nabo. Uzi ko wowe watumye yiga ko turagiye gusenga. Isengesho rya Ege ryari umunyagara. Nubwo nta isengesho ry'umunyagara ari bari kirya Ege ryo ryari rikabije. Yarasenga. Yes, nanjye gusuzo kurikije JB Rwanda zere kumeze neza cyane hugira umuco cyose bye bitandukanye by'igihugu amajyepfo majyaruguru yose azubanengera zuba abadiaspora mwese mumeze mute twizere ko ameze neza cyane so ahantu twite hitwa muri WhatsApp wahasanga icyo kurya cyiza icyo kunywa icyo ari cyo cyose wifuza waza rwose bakakwakira hano kicukiro abantu bazi Crodoro cyangwa se imbere y'urusengero twa Glory uhita ubona icyapa cyiza cyane cyane cyo WhatsApp so turi kumwe n'abatumirwa babiri uwo duheruka kuganira n'uyu Emmy Igwe arashizemo aracemye iminsi tutaganire impamvu cyo kugana kino kiganiro cyari ngombwa kuko hagati yacu habaye uko cyifuza nanjye naragishatse imenda y'umubwira ambwati uko nta kibazo ige twimubwira aho gato nta kibazo kugira ngo tuganire nk'abakapo nyine ibintu byose tubishyire hanze wa mugani wazatitire emi ntangiye nkwakira makuru ni meze ndashime imana meze neza cyane cyane pe ne urasa neza oya ntabwo byari byazi eh ntabwo byari byazi birafikose ya okay ige Yes, So, niba tugiye kuganira ni Ige na Emmy ndahera kuri Emmy kubera iki kwashatse ko cyane kiganira kibaho ku ruhande rwa bundi niki cyagupushinze kugira ngo kino kiganiro kibe nge impamvu yabyo na ni ibiganiro maze iminsi mbona byo muvandimwe yitwara uko numva nyine ntanyuzwe cyangwa uko abantu batari bamumenyereye niyo mpamvu ngenge shakaga kuko byabereye nyine kuri YouTube nagira ngo abari naho muhanira binarangire yego okay witeguye guhanwa cyangwa kuguhana ni cyo gikomeye turwana ndabyiteguye nta kibazo base uremera icyaha uremera ari umuntu akubwira ati ngiye mupfe kumpana ariko nta cyanemera nuko ubwira ati okay nciye bugufi mu ndacyemera icyaha kuna gikoze uracyemera icyaha So ikintu cy'ambere ngiye kubanza tugiye gusubira inyuma gatoya MS ashinja ikiganiro twakoze yeso ashinja ko naguhaye inzoga ngo nakugurira inzoga nyine naguhaye inzoga mbere yuko ikiganiro kibaho vugisha kuri pe n'abantu bose ngaba barabyumva hari inzoga nigeze ngo kuri kira kiganiro twakore hano twica inzoga nazo tutwarazimwe ariko ntago ari hano twazimwe ngo wende giye kuba ngo twarazimwe warazimpaye okay MS basanga ibyo ngivyo rasubijwe ntago ari njyo nanga ibyo ngiye wa warazimugura utarazimugura ariko mwese muri abanyamafuti ya wemera nawe we ubyemere okay ndabyemere ngenda kuko wowe nk'umuntu mukuru ntago ari kumukoresha iriya interview ibona yasinze afaza arenda iyo nza kuba narabibonye ahandi nubwo ibyo nabonye ahandi birenze ibyo nabonye kuri channel yawe ariko
ntago bari byiza n'ukuri tujye nyine tugira ubumuntu yego nawe ubushaka views cyangwa iki ariko burya tujye ture na nyuma y'ibyo byose nyine turi abantu tugomba ya tugomba gukigikirana no kugirana inama yenda bishoboka kuba utarubiswe asinze simbizi ya sinzi wewe hagati yawe nawe nyine nimba ntiwari kumuhagarika yenda ngabyemere okay kano kanya tujye gukorana ikiganiro uri kwiyumva ndakubwiye mene uri tayari dukore urambwiye nta kibazo nakora iki wakora iki iki nakubwira se basi taho bagaruka byaterwa nuko nyine ubonye ko nasinze buryo rega umuntu wasinze gusa nyine abasinze n'imanyumve nabi inzoga zikoresha ibyazo harimo guseba kwitesha agaciro urumva nkawe nk'umuntu iyo biza kuba tuvuge nk'umuvandimwe wawe nago ari kumukoresha interview na yasinze kuko deje ururimi ararugoreka ngaho za deni zaye zabaye nyinshi sinzi man sinzi gusa nyine byarabaye kandi ntago buryo ikintu cyabaye ntago ushobora kugisira ngo kisibike nyine kiba cyarangiye cyabaye iyo wagisiba harabagonye mu mitwe yabo ntago bajya ya ariko kugira ngo kabisa garurike abantu bamugarurire icyizere bizamugora cyane ukira aho ngaho ndashaka ige ikesho bundi nicaye mbonye ikiganiro ni nawe wakimpaye cyarakeganye ntarakibona ige noneho wa mugano uravuze ngo ibyabire kuri cano yange ni bibi ariko ibyo yabonye byo nagahoma munwe nagaragahoma munwe nagapfuka ahantu hose ukamera nka uri iki byagenze gute twagiye kubona ikiganiro none urimo no kwisuka neza uvuga gutya ugira ati cyewe inzu nyota yanyishe ndakanwa nta kibazo kubivuga ntarebe none none bikorimo no kuyinywa iki byagenze gute birano zona navuga ko hariya numvaga ko kunyota iri kwishinda ndavuga ati ko kwa kunyumuntu abari gusettinga ntago narinzi ko ari kubifata none deni nari ari kubifatira no kuri telefone ko babonye ikiganiro ko twagikoze ntago byagaragaraga ku ruhande numvaga inyota nyinshi kuko n'izuba ni iki murabona ko reka koko nimo nari ndi no kurya noneho ndangije ndagasuka ntazi yuko ari ko gafite mu ntoki afite telefone ari kwireba ari kubifata ranungwa nanye nakibuye ndatungurwa ndanamuhamagara kintu yansubije arambwiye ngo isekere nawe ngusekere nawe igisubizo no guseka arambwiye ngo isekere ndamubwira se kubera iki wabikoze ngo ntubizi se ngibyanjye se ndamubwira yeye urakoze Imana iguhe umugisha kandi nimba aribyo wahisemo njye nawe ducana mu bantu nanye byarambabaje ndavuga ati nta kundi nyine nimba byabaye kuko abantu benshi bari kumpamagara bambwira ati ibintu wakoze ni ibiki ndamwe asubira mu njye numvaga ko atari kubikora atari kubikora mbese ubundi ige ni ngombwa yuko wenda tuvuga ukomeza kubeshya abantu ko utanywa inzoga kandi uzinywa ku buryo nyine wenda wa twajya tujya inyuma ya kamera ukazinywa ariko twajya kuri kamera ukahita uvuga ati mumpa amazi cyangwa mumpe fanta ni ngombwa oya ntabwo nzongera kuzinywa ni ngombwa ibyo bintu nibyo wenda kuvuga njyewe nzinyweye nazinywa kuko inzoga n'ubundi nta cyaha kirimo kuzinywa nyine kuzinywa gihanwa n'amategeko ariko burya ubeshya umuntu ngo ntagunywa inzoga uzinywa yenda kuba wabeshya nta kibazo baba bafite ariko nyine niwe ufite ikibazo ku giti cyawe sinzi ukuntu nabivuga gusa birayige yakoze byamubayeho nimba koko baramufashe gutyo ingaruka z'icyane ubundi ni urupfu burya satani y'umukoreye birangira gutamaje kandi kindi inzira ducamo kenshi na kenshi niho dukura ishuri ry'ubuzima nibaza ko ibyabaye kuri riza byakabaye byaramwigisha bikamwereka uriya muntu amufashe uwo ari we ya cyangwa akakurikirana n'ibiganiro ajya atanga aba yakamenye uwo ari we ku buryo ya yego rero mu by'ukuri twese turi abantu bakuru yaba wamukoresheje kiriya kiganiro nawe si ntabwo umuntu afite kuko ashobora kuba yasebeje ige ejo akaba ari we ugirwaho ikindi kintu kirenze kiriya yenda we ige yari ari kunywa inzoga we bishobora kuba ikindi kirenze kiriya gusa ewana nawe abyumve ko ahari namugaye nari nzi ko ari umuntu w'umugabo utekereza cyangwa umuntu wize nk'uko namubonaga nk'uko yenda twajyaga tuvugana tukiri muri lokale tukabona ni umuntu nyine iki ariko nasanze ari we mwanzi ahubwo urenze abandi banzi narinzi
kuko kiganiro kigisohoka message wayanyandikira uza ati uriya nari nzere ko umwana mubi atari kubuno nonsanze uri umwana mwiza kwera ibintu byabaye so ikiganiro cya mbere cyarasohotse uramamagara acyange bwite kira kigisohoka wakibonye gutaho kanya wari urihe wifashe nje kira kukibona nakibonye ari mu mama mushuti wanjye wa muri Canada rukimaye arambwa ati se biti ndabani sawa ngo reba ngo mushuti wawe ngo muvandimwe wawe ngo ibintu ari ndabani se yige biti ndagifungura ndakireba nanakirebye ari na ninjoro ndakireba ndavuga ni mana yanjye nawe ubwe naramuhamagaye nese mama ndabani se mbwira ariko nkaba nubundi nari mfite amafoto yiwe bamufotoreye nyine aho ikiganiro cyari kiri kubera ubereta amafoto yari yakugezeho ya ndamubwira nise mbwira ukuntu wateye telefone umbwire gutya na gutya nyine urumva nawe yarakinaniwe ndatuza n'ama nice ndibaza narakwandikiye narakwandikiye warangendikiye urambwira ati none reba uhita uvuga ati uhita umbwira ngo reba none byabaye uhituma link imaze kuyibona ni wese unyandikira ati burya narinzi ko ari wowe mubi atari ko none araho bigeze nsanga burya nta n'ububi bwawe so ike ikiganiro cye urakibonye kuko kigiye hanze abantu baguhamagaye ninde nande na abambe babaje kumagana nabe mu Rwanda nimara kujya ngiye kuri WhatsApp niho nahise mbona message nk'eshatu z'abantu bo hanze barahamagara barambaza n'ibiki bakoze ndavuga ati nange ntumire kuko barambwira ati pe ntango kunywa ari icyaha ariko se karakantu bagafashe gute ndavuga ati jewe ukuruna nabibonye ukuntu nababwira ati ukuntu nabibonye nange ntumiwe nene nari ndi kurya mfite n'akantu ku ruhande ko kurenzaho nanyije ngiye kubona mbona nako yanabanje imbere ndarambwira ati mva nshaka uburyo wakwikosora ndavuga ati byo ni ibintu bisanzwe ndabizi ni ibintu ngiye kwikosora kunywa ntago ari icyaha pe nta n'ikosa ririmo ariko se kwicyo nabimwona binagaragara nanyije nongera nababwiye ati mwitegereze neza ari kamera na telefone biratandukanye karakana ngafashe telefone kandi kuri kamera ntabwo byagaragara ati gusa ngo ushakishe uburyo wakwikosora ndabwira ati ngomba kwikosora Emi niba ntibeshye nkeka ko ari umwe uri umwe mu bakuru ngira ngo ba mwari nyine nka coordination uko mwari batanu nkeka wenda uri nko mu bayobozi ngira ngo gisimbize niba uricaye urabibonye nk'umuyobozi wa IGUE watangiye wiyumvishe gute cyane iki nicyo wahise utekereza nago nge ntegeze ntekereza nk'umuyobozi oya kuko IGUE ni umuvandimwe nge nyine nahise nishyira mu gatebo kamwe nawe ndavuga nti ubu umuntu ubonye IGUE ese nshyira mu gatebo kamwe na IGUE kuko bazi ko IGUE tuba turi kumwe IGUE iyo hantu inshuro nyinshi tuba turi kumwe kuko n'umuntu wabimbwiye yarambwiye ati se ntimwari muri kumwe rero nti wari ubizi ndavuga nti amahinga nonese ngiye wambonye ni burya nti rero ngerageza kumusobanura ndavuga nti turi inshuti pe 98% ariko hari ibyo atanga ndabane n'umugabo n'umugore bacana inyuma kandi bari mu buriri bumwe rero ntago kuba ikintu nka kiriya cyaba navuga ngo nari nkizi nange nza kuba nkizi sinari kumubwira ngo agende akore kuriya kuko nimba sebye nange urumva sebye atansize mu by'ukuri nabitekerejeho gusa ndatuza si mama akajya bese bityo video bite ndabane wapi ngerageze no kubimuhisha ariko nyine urumva ibintu byageze kuri YouTube ntago waba ubimuhisha iyo nanze kubimwereka byerekwa n'undi muntu arambwira ati mana yanjye nahageze sinzi nyine ubwo aho bazacakiranira niwe nawe sinzaba mpari ariko IGUE byumve ni ukuri byarambabaje birenze no kumbabaza natekereje ibintu byinshi abana se IGUE bite IGUE yasaze IGUE ni iki yabaye ndabane se ko twari tumaze iminsi tuvugana nziko nta kibazo gikomeye afite cyo gutuma yidroga ku buryo agera kuri uru rwego ngo abe yajya imbere ya kamera yasinze bite ndavuga nti nzamuganiza tuza gukora nyine team nk'uko twari turi muri lokale yari njye uyu Jean Claude na Damascene
turaganira nyine tumubwira urumva buri muntu afite umuntu yenda bavugana nago ariko abantu bose bavugisha ngewe bya ufite umuntu wisangaho kwese ni wowe ige yumva ni wowe incuti ye ni wowe iki ndavuga ni ndamuhamagara aze cyakora yaranyubashye araza numvaga ko bitanashoboka kaza ko yemera ko tubonana sibyo ko yari kujya iwabo turaganira anyemerera ko nyine yakosheje saba imbabazi ndamuganira rero tuzakora ikiganiro ngicyo ntashaka no kusubira imbere ya kamera najya akora ikiganiro ajya gikora yagipanze afite n'ibintu bifatika agomba kuvuga ya niyo nama ya mbere wagiriwe urayubahiriza cyangwa n'ubundi turavuga hano tubone mbonye barimo no kuguhamagara wasanga n'undi muntu mugiye gukorana ikiganiro hafi ni nimero isanzwe nta ntabwo nyizi amamagara kuri simu kadi ya mbere inama ndayubwishije ige uyu ni umuvandimwe wawe sinzi wenda niwe wanadusangiza byagenze gute uragiye muri lokali mbere yaho warazinkoga pe ariko hashize nk'amezi atatu cyangwa ne utanywa inzoga byahise bikugaho zisubiraho hashize igihe kinini uzinywa hashize igihe kingana gitubundi uzinywa nyine kugira ngo wenda n'umuntu udukurikiranye avuga ati oke ntari bibi nta n'igihe kinini cyane kirimo impamvu ni iyi impamvu se navuga ko ari impamvu ni ibintu byaje bingwira nyine utanumva ndabishaka maze se ko wamukobwa yakwanga namwe kare mu Belgique mu byogo nezo mu muri Belgique ntabwo aho karitse cyite byogo karitse byogo itwa byogo se uyizi ho ngirambo shaka ko ari ho aba Belgique kuko hari hano ho bita California menya na Belgique nayo hari simbi so ni iki nyine abantu twese n'iyo kuvanga abanyarwanda iki abantu twese ikintu kibi tugifata mu mutwe vuba kurusha ikiza none n'icyo giye gukora kigiye guhindura abantu ko abiretse niki none niba uzakora iki igufiti ufitiye plan ituma abantu wenda bavuga ati okay igere so ikintu cya mbere plan ya mbere navuga nuko ntazunya imbere ya kamera tujya nkora na kamera zivuga ijambo ry'Imana gusa ntabwo nzongera gusubira gukorana ikiganiro ntari binyine kongeye ntabwo mvuga ijambo ry'Imana nta kibazo tuganira ibintu byubaka apana ibintu bisenya ujya kuvuga ijambo ry'Imana ubute ariko uzajya ugera mu rugo agacupa ukanywere mu rugo nongeza kubera ko nabonye biriya bintu byabaye ejo bundi nyongera tumye nanjye nicara n'abavandimwe si n'uyu wenyine n'abavandimwe banjye bose twese twaricaye mu nzu nsibyo nabo hanze bitwa ngo niba mudogo wanjye nabo baramamagaye barambwira ati mugomba kwicara mugakosora ibintu byose yego ugasubira mu nzira wari urimo nziza apana iriya kariya kantu wakoze rwose ntabwo ari sawa kuko n'ubu mfite audio nyinshi hano muri telefone ntarafunguwe z'abantu bahanze umubyeyi wabafashije mwese mukaba mufite aho mwavuye n'aho mugeze nta reaction nta reaction yigeza ko agera wenda kukurikira gikorwa cyabaye cyaye mu by'ukuri ntabwo nari navugana nawe kuri icyo kintu sinzi nimba yego be baravuganye ntabwo arambugisha urumva udafite ubwoba bwo kuvugana nawe burya umwana burya umubyeyi mama agomba kumwitaho igisubizo ni ikihe nuko washutse ntabwo akatari ugushukwa mu bintu bisa byarangwiriye nimva ko byangwiriye n'ubundi burya biba byiza iyo twerekanye n'ikintu cyose ige ntabwo nzi uburyo ugiye gusaba imbabazi abantu ayo umuntu asaba imbabazi akubwira ati sori mu mbabarire hari n'abapfukama hari n'abavuga ati urahera ku muvandimwe wababaje waramubabaje igihe naje kukureba ari wababaye ndabizi twanakuganiragaho nkabona uhise unahinduka no mu maso ige sinzi uburyo imbabazi zo narazimusabye nanundi acyamutsaba imbabazi kandi yarambabariye yumva nyuma y'ukwezi kuko ntago njya bumenyeye aka kanya gusa nyine urumva byararangiye kuko nta kindi kintu nakora ariko nyuma y'ukwezi nibwo nzumva mbohose nkumva ndamubabariye kuko umva yiga turaziranye ejo nshobora kukubona wasubiriye ugasanga nanjye mbigendeye moya aba byumva byose ngiye n'inyuma y'ukwezi nabanje kubona ige ukuntu yitwara kuki mu mutego koko none se
oya nago ngehe kuko nari imana ireba mu mutima ngo ndeweje ukuntu ameze nge ni nyuma y'ukwezi nyine niko nihaye nkanje nka Emmanuel nibwo nawe arabizi sinubwa mbere bimubwiye niyo turi mu rundo abana nyuma y'ukwezi nibwo nzakubabarira wundi wamufashuka mujyana ege base muye muri kumwe nkeka ko hari uburyo wamukontrola cyane ku buryo none kwa kwezi kwaje gushira cyabintu buryo iyo tuvuga unwe inzoga hakashira iminsi ibiri hari igihe umvuze ishatsi cyane kurusha uko washira ukwezi utazimwe sinzi ngiye ni inama ndimo oya n'ubu ngubu mu byukuri nimba yarasomyeho arakana navuze ngo kubwa indayo yakuraniye ngo ujye umwoga keya nukuri kirari ni cyagikomeye ibaze kunanirwa ninda kandi tugomba gutegeka imibiri yacu ni ikibazo indi kunaniye ni namaso ashaka kukunanira n'ibindi biri bikakunanira ugasanga ukoze amahano mu byukuri rero ndibaza nimba ya ndakuyitegeka indira gutegeka kuko inzoga ntago inywa ngo uhage iki none uyunywe ushonje urasinduka ukaba umusinzi burundu kandi muzi ko nge ndamuzi ntakunda kurya niyo mpamvu asinda mbere y'abandi rero ikintu namubwira mu byukuri naite ntago na mpamya ijana ku ijana yuko yahise azihagarika kuko nanjye inzoga narazinyweye ndazizi kuzihagarika ni ikintu gikomeye kugira ngo wumve nyine umva birakugora uca no kukaba uri kumva wakinjiramo yenda ashobora gufata ikirahuri uyu munsi ejo agafata igice cyacyo gutyo bikarangira niyo mpamvu nanjye namubwiye nimuhaye ukwezi mu by'ukuri atongera kubeshya abantu bamukurikirana cyangwa inshuti cyangwa abantu bamukunda nicyo kintu njye namubwira kuko ntibyoroshye guhita ubwira umuntu ngo hagarika inzoga zinyweyeho ariko kubera yari yaraziretse igihe kinini n'ubundi akongera agasubiraho ntibyari byaregera kure ngo abe umusinzi biroroshye kuzireka nk'ibyumweru bibiri bitatu nyine nifata akikomeza akajya amara nk'iminsi ibiri yakumva byenda biranze sinzi ariko ndamya neza ko ntategeka ku mubiri we cyangwa umuhogo we bizashoboka uko yumva urumva bizakunda cyangwa cyabapi kubera oya uko nkakura bivuze niko na kunge kya mbigenza gake gake burya bigenza gake gake ngira kuri gishaka niba mu 10 ni 3 cyangwa imwe ejo ndaje azaca mu munsi rutakanyweye bigabanyuka nubishobora imana ishimwe base byo katweze tuvuga ati imana ishimwe bigabanyuke utazongera gusinda nono ku buryo wenda tuvuge nk'uko watanga n'ikiganiro umuntu wese akayitebona mu maso yako asinze sibyo so gira icyo bwira abantu rose nzi uburyo rubasabemo imbabazi kuko abantu n'abashuti bawe bari uburyo mwagiye mubana ari uburyo bagushyigikiye ikintu cyose kibavuga yige imana ishimwe cyo nababwira cya mbere nuko se imbabazi kandi mbunda cyabasaba imbabazi kuva na mbere kuva bira bintu byaba no kuri channel ya Claude nabivuzeho kumwe nawe ndababwira ati then ndavuga ati reka nganubu ndacyabatse mbabazi ntabwo bizongera ngiye kugenda nitwara neza mu kibuga ngiye gutwara vora neza cyane nabivuze ntabwo oya ntibyivuze n'ukuri so uzi umbwira ngo ari umuntu umwe ufite channel ni bimeze bite ikintu navuga kuri hige nkomeza kuvuga nyine kuko asabye imbabazi mu by'ukuri gusaba imbabazi burya abana b'abantu ntabwo turaba mu mutima ahubwo tureba usabye imbabazi nimba atazongera nicyo abantu biteze mu by'ukuri ige biragoye biranakomeye kugira ngo abantu bakugarure umutima umva bizagufata imbaraga cyakora hamwe no gusenga bizaza ihate gusenga cyane ndabizi ko imana burya imana yagukundishije ndaguha igikundiro ndabizi ko izongera ikagira nubwo satani ashatse kugusiga icyasha rero ku byo umuvandimwe ufite cano ni papa jamira amazina ye ni Claude nyine nk'ibisanzwe ya channel bayita Kiza Claude TV ya niyo dukorera yaho nyine ibiganiro mu haru nge nkunda gukora ku rubyiruko sibyo ko nari natangira twari tukisuganya urumva
byari ibintu bikomeye bigoye na wowe urabizi cyane rero tuzaducisha ibiganiro bitandukanye Claude n'umubyaza ajya avuga nyine mu miryango byifashe gute biki natwe tugerageze ku rubyiruko iki kugira ngo turebe nyine ko byibuze urubyiruko rw'ejo hazaza twaba tumeze neza mu kwiteza imbere no mu kurwanya ibiyobyabwenge Ufitiye gahunda umuvandimwe ejo nagiye kumusura nsanga afite ubworoso ubwo turaza ndaza no kubaza uburyo bimeze hari mu yatangiye korora ingurube inkwavu Claude urumva ko yashinze channel ntuza arya yitwaga ndinzi rya rindi rya cyare ko nibwo ni journal eh okay acuruza makara wowe bimeze bite na Damascene na bacuruza makara na Claude acuruza ibigori ya namase igihe gahunda we ni hi bimeze bite nyine Niba nta niba ufite n'ikibazo tunakuremere birangire tubuga tu amafaranga cyane nayo ngakuye ngo nawe ugire ikintu ukora bintu batumushinga wenda wange nshaka n'uyo ngo kwa kundi bushize n'umundi nene navuze ko bibaye byiza mbonye nk'ubushobozi nakwicuriza kantine to kwa ko aho narengejeje naje gusanga tari kuvamo neza bisaba ibintu byinshi banda bihagaritse mushinga utekereza icyo gihe washatse wasanze uhagaza amafaranga So natanze uhagaze amafaranga 700 kuko ibintu sina menshi cyane kuko nabazemo mbara iby'inzu n'ibikoresho n'amagazi n'iki n'amakara nsanzwe mu bihagaze 700 ikibazo rero uko akunda twa abantu bose wagiye uduhindura mu mutwe ubu muntu wese ashobora kuhita akeka yuko amafaranga yayo nkwera sibyo okay ariko niba ari nk'umuntu udukurikiranya akantu kanye ufuza basi wagira umutima akavuga ati basi reka mfashe iga gira ikintu akora amafaranga azaya gucisha ngiye n'icyo cyose nibwo mvuna na umutima wewe nge nta kibazo ariko urumva deja ahantu ibintu bigeze nago ige mubwize ukuri nago yatubonera 700 cyarimwe gusa ayo ayaboneka yose ari kumufasha kugira ngo akore ndibaza ko ataburi ikintu akora buriya amafaranga ntajya nta faranga riburi cyo rikora niyo cyabya igicere cy'a 50 uragenda ukagura ama buje cyangwa iki rero ndibaza ko aho umwuko uzakoraho bakongera bakamusupportinga twakamufashije ariko natwe nibwo tugitangira nta kintu dufite nawe akareba icyo yakora Katrenye ne kare cyakorwa abenshi bafite nimero zanyu n'abantu benshi badukurikiranye abenshi bajya bafite nimero zanyu ture ko yige nawe nyine ikintu yakora rega bona n'ikintu gitera ko nk'inzoga bizikwa kwirirwa mu rugo nta kintu iri gukora nta kintu uri busy nkuko nyine na gusanzwe umeze tatatu yonye imero 30 ni icupa rimwe cyangwa abiri ariko amasaha 5 unwe rya mbere rya kabiri rya gatatu kageraho ngo ugasanga ibintu byarangiye so ige gahunda wa ntufite kugira ngo wenda birangire burundu nyine ubivemo ibyo kunywa inzoga sinzi ugiye guhindura inshuti ugiye guhindura no warutuye ugiye sinzi wafashe strategies zimeze gute nakoze cyane navuga ko ikintu cyambere ngiye gukora no guhindura kibuga nari ndi gukiniramo nkindura n'inshuti bamwe na bamwe harimo zimwe nziza n'izi n'imbi ngiye kuva muri za zindi mbere ngiye mu nziza abantu bagushinja kushukika cyane ko igarashukika ige ntago nubundi niba ngibi ibigusha byo mwese nubundi buryo bizagera ngo bikugusha oya mbishaka kwa kenshi bazi yuko ndu umuntu cha bugufi cyane niyo mpamvu usanga kenshi bamamagara gasanga no gutenga umuntu buriya simbi ko ndakurya mbara ko umuntu wabanye n'abantu bo hanze sinzi cyane banumva ko ibintu byose ari kisaba kandi nkabikora ku gihe ubu ngubu ntabwo bizongera rero n'umugana nago akanire turi gusoza mugira inama mbabara umugira inama nk'umuvandimwe wawe nka murumuna wawe niki wamubwiye niki akure kwitwara reka basi muri kino gihe ki rega agiye mu gihe kitoroshye igihe niba ufite abantu 40 bagukundaga havuye 35 usigaranye 5 yebo 40 bose bavuye ya ikintu namubwira nahindure imico n'imyifatire niko namubwira ahubwo arushaho gusenga burya gusenga babyiza ikindi arebe mbere bino bijya kumubaho byaheye gute byatangiye gute kugira ngo abashe kumenya gitera
buryo utazi igitera ntago kimwe mutera ntago ari cyo kibazo arebe yisuzume nkawe nk'umuntu nyine n'umuntu mukuru burya ikintu cyose kiba kugira ngo kikwigishe kigusigire indi shusho runaka kandi mbivugira no muri bagenzi banje bishobora kuba byabaye kuri ige natweje akabari twebwe ya twese twigireho burya nta kintu nta kigeragezo kijya kiba gitoya cyangwa nta n'igisebo kiba gitoya akantu kose kakwambika icyasha kandi kugira ngo ugarure ka kantu ikintu kikaguteje biragora ikintu namubwira we nashikame nyine yihanganira ibiri kumubaho gusa we nyine aharanire gukora ikintu agana nyine kugira ngo agarure yashushoye nka ige abo bamungire bamugarure imitima ndabizi neza yuko nitwara neza nimba bari 40 naho bwa zaba nk'ijana na 20 dane cyo kintu namubwira we yihanganira amajwi yabamubwira ngo gutya na gutya abamusenya cyangwa iki cyane cyane yirinda itangazamakuru kuko na abantu bose ntago turi beza buri muntu wese akurura yishyira mu by'ukuri naharanire kugira ngo nawe hubwo bamwe bamugusha nawe abarushe imbaraga cyo namubwira nakoze cyane nanjye ndambwiye ndabyumvishije cyane rwose nitabishobora kubona birabidaciye hirya bitangiye agari wa muntu umvira ngo mu rusaku bawo ndi babwira ikintu kigacaha kigatungukira aha oya ibintu byinjira byose bigahuriramo hano mu rugo n'ubworozi bumeze bite bya gahunda imeze ite nyine nibanga oya imeze neza ndabona bigiye no kwaguka hari umumama umwe nshimira hari n'undi wampaye padisi narabikubwiye wampaye umurima wo guhingamo harahirya ndabashimira yego ndabashimira ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha ubu ngiye kuba umuhinzi mworozi nk'uko nabivuze So turasoza ikiganiro tutanasenze Imana ntago bibaho muri mwega biravamo umusenga nyine Imana mbere uko tugenda basi nibyo tuvugiye hano bikunde bicemo bigende neza kubera Imana rero ahubwo mfite ubwo gusenga ndabizi Imana dusenga twabarusengura mwese kugiye muri telefone kandi tugiye Ega mbega wari ndi kumwe nabo uzi ko ari wowe watumye yiga ko turagiye gusenga isengesho rya Ega ryari umunyagara nubwo nta isengesho ry'umunyagara riba ariko rya Ega ryo ryari rikabije Ega yarasenze yakoze gusenga mva tureke turaseka nyuma guteka Mana yacu Mana igira neza twongeye kuza imbere y'amaso yawe umunsi wa none twongeye kuza dushima yuko waturinze tukatugezeye amasaha tugemeye ku mwuka wazima kuri icyubahiro kibi cyawe ni ukuri data tugushimiye ko waduhurije aha tugushimiye ku bw'ikiganiro twagize tugushimiye ku bwa mwene data wemewe guhanwa ni ukuri nawe umubabare kandi umuhe imbaraga zo kureka ikibi icyo ari cyo cyose ni ukuri dushimiye mwene data wadutumiye dukoresheje ikiganiro nawe umuhe umugisha kuko washimye ko ari dutangira ubutumwa ni ukuri ujye ukomeza utwagure muri byose nshimiye buri wese wadufashije nshimiye buri wese ukurikirana kino kiganiro nshimiye buri wese ufite umutima wo kubabarira Ige ni ukuri umuhe umugisha kandi ibyo amwifuriza umukubire uhabwe icyubahiro dore tugiye gutaha tugenda imbere n'inyuma tugenda mu byuma byakozwe n'abana b'abantu birashoboka ko byakora impanuka tukabura ubuzima ariko kuko tukwiringiye nk'uwiteka uhoraho komeza utsize ubuzima kugira ngo tuzakore umurimo wawe nk'uko waduhamagariye shyirwa hejuru twebwe ducishwe bugufi none n'iteka ryose amen
Ege kutavuza amen. Ayivuza ariko amen. Okay. So. Eh rya sengesho asenze mana uturinde so katusoze. So kandi reka mfata umwanya mbashimire nana basaba imbabazi natenze mu gato. Umva nakubabarira urabizi ngiye ngunda kubabarira. Ariko nyina narakaje. Eh byo wandakarije. None rwagiye no kugenda tudakoze. So, reka mbashimire. Nayo wakoze. Nukuri kandi mane igihe umugisha ndabona nasega warawe mwana nabonye abandi babi zira ngo nawe mwana mubi